Se wari murajyayo? Nonaha se utangiye no kumbuza kwinjira mu nzu yanjye kandi? None se nagiye ko ubundi kukubuza, ubundi uvuye, ntabwo uyinjiramo. Ako noneho narumiwe. Ako sha, babahaye intebe yo kwicaraho murangije muyihagararaho. Uyihagarara, ndavuga ati ngo ntabwo uyinjiramo. Kandi Bande? Iyi nzu ni iyanyu? Ni iyande nyine? Ni iyawe? Ako noneho sinzi umuntu wanshutse ngo nshake umugore, buriya yarampemukiye. Wagushutse, ugende mubwire ahubwo. Muri serious cyangwa ni bya bindi byacu wenda byo gukina? Iki? Hari umunsi umwe nzakuniga iryo josi mpite ndivuna ubu. Ariko uniganda, ariko se ntabwo ubanza undi ubwo iminsi yose umaze undi wabagana. Njyewe niba mba nagiye gutembera. Gutembera se wandi batembera iminsi ingana? Bambwiye kuko mu buriri nta kintu nshoboye, mba nagiye kwishakira abana nshoboye. Subira ese undi nese nyine ugarutse kwenya. Ubundi umugabo iyo agiye arongera akagaruka iwe. Iyi nzu kugira ngo ubanze uyinjire sha, ntifata nkaru. Reka tera amafaranga yo kujya kwihahira, twanaburaye. Urashize noneho. Wizere ko uri gukina se ntabwo muba mwakoze. Tuba twakoze se ntabwo uyinjiramo? Niba ngo utari buyinjiremo ntiba. Bivuze ngo nta mafaranga, nta kwinjira mu nzu. Gusa sha, weho hari ikintu basi wampaye. Uba uri kunsoresha, uri landlord, uri kunyishyuza ikode. Ikibazo ufite ni ikihe ku buryo utuma ntakwinjira mu nzu yanjye? None se wahashe da mugabo, kari uhaha mu rugo se? Umugabo nuha utahashye ni iki? Ni Imbwa ihe? Nyakabwana. Enye? Imbwa nyakabwana. Nka wa mugore buriya se ureba urwo rugambo uhora uvuga, umunsi umwe nzakubyita ubibona ko wagiye. Iyi ndabizi bose. Genda, ariko ntabwo mushaka imbere y'umuryango wanjye. Erega koko ese ubundi shani, tujye tuvugisha ukuri, ari njye na nyoko, ninde uba uri mukuru? Ninde uri mukuru? Urebye. Ni mama. Urashize. Yewe, n'ubundi nari mbuze uwo mbaza yigwa guforomata. Muforomata se ubu yirwa atari ye, ari uko se unguriza? Ewe. Ahubwo papa, nkubaze. Yego, Ubundi mbaze. uba waraye? Mumbarize. Erega umuntu w'umugabo atahira igihe ashakiye. Mba nagiye gusabana, igihe mboneye umwanya ngomba kugaruka iwanjye. Iwawe se hano ni iwawe? Umwanya. Nibwo mbonye umwanya wo gutaha, none nyoko yanjye z'agatuza nzakamena. Njya gushaka ibiryo rero tuzi. Yego, kugira ngo hanze kuyinjire. Erega ndumva mwakaniye cyaze guhaha. Niyo mfitemo agahumbi, ndakeka kari buvemo ibintu muri buryo mugahaha. Kangahe? 1000. 1000 si amafaranga menshi ra? Mbaze mwana ujya ujya guhaha, mumbaze 1000 niba 1000 se cyaba. ahubwo cyagura n'inyanya. Inyanya zigura 100 n'inyanya za senkanya barazitanga wowe. Genda uziza. Genda. Inyanya z'1000 se urenda Ndajya gukora? kuduhahira se. Hari ubukwe mufite? Jya kuduhahira se nyine basi, ubizane wowe aho ubizi da. Hanyuma 1000, inyanya z'100, inusu y'ubugari ya magana angahe, amavuta y'100, tugahita biba 800, umunyu w'100, Nuko. mugasagura n'100 ukajya kuguramo umutobyi ukanywa. Ubwo urumva koko icyo aho ndabona baremeye ari he? Nk'umutobyo njyewe? Ese urashaka kunywa byeri kandi? Ibaze nanyweye umutobyi iwanjye, never. Yewe, mbese 1000 ntabwo wakemera? Papa, ugira inama. Nimba wumva ushaka kwinjira muri runo rugo, genda uhahe ibyo ngibyo wari uri kuvuga. Maze turebe kuhinjira, tuyiriye man na breakfast man turanayishaka. Ngo break iki? Ibyo wumvise. Ngo breakfast wose, uri umwana wo kwameye, uri umugore. Byose nawe kwamenya. Ngo breakfast, uzi abantu ni bya sata babuze mu gitondo, ntabwo muba mwabyutse munywa igikoma. Wahashye se ubu umaze iminsi 5, nako n'amezi. Erega mujye mumenya kuko n'icyo gikoma muba mwakibonye. Wakiduhaye se? Erega buriya, nubwo naba ntagihashye icyo mpfa. Ubu ntiwahashye, ariko uramwumva ngo igikena ngo igikena. Iki kigore wambwira waretse nkiyinjirira ubundi. Sha, ntabwo ino nzu yinjiramo, sohoka, ntabwo ino nzu yinjiramo. Urabizi, aho kugira ngo nigwe ngwana nawe, narabibonye ubusize bankubise igisahani hano ngaha, na n'ubu ngubu ndacyakora nk'ababara. Kanjye kwa muyobozi, araza ninjira muri runo rugo uhita urusohokamo. Genda huti. Uriya mugore, imana yanjye, ko kanze nsubumanga kwa muyobozi. Urashaka iki sha? Bimeze bite muyobo? Sawa. Gushaka agaserivisi rero. Kameze gute rero? Ntago gakazi. Mva rero muyobozi. Umugore yaranyishe. Mupfikize kandi. Ampaye inka yanze ko ninjira mu rugo ngo urugo n'urwe mana yanjye. Niba nzabigenza ute? Baragira ngo mve mu rugo rwanjye aba ari njyewe wahukana ndi umugabo. Ngo birasaba iki se kugira ngo basi ujye mu nzu yawe byibura? Maye inka numvisha avuga ngo kugira ngo ninjire mu nzu ko kari kunsaba amafaranga wagira ngo ndenda kwishyura ikode. Amafaranga? Kandi ari iwawe se? Ahubwo umva ubu ngubu mva yankubise n'ikishyano nganda cyababara. Ahubwo tugende ujye wowe nk'umuyobozi rero ujye kutwunga ndebe ko nasubira mu rugo aho kugira ngo nsubireyo mbe ntanamutema. Nta kibazo ngaca imbere tugende nawe. Erega n'ubundi nicyo mubereyeho abayobozi. Ntacyo tujye kunyemurira ikibazo. Tubuka tujye tubuka. Njye yanzengereje n'ubu ngubu nshobora kugira akahita nkubita nk'igiti cya danje. Tugende mwinjize nta kibazo ushaka. Tugende muyobo. Tugende mwihisheho. Ndabona abana. Biriwe sha. Twiriwe. Ino mbwa ziri kujya. Umva muyobo. Nk'ubu ngubu ugenza Ukubita atari. Ariko si muhawe. Muracyarwana kandi mpari sha. Tureba. Ino nzu ntabwo ayinjiramo. Ngo kubera iki se? Inzara njye wayubatse ngo ntamwe kuyinjiramo. Amaze amezi 5 urumva atambura uno rugo. Inzara yatwishe ntitwigira ibyo kwiha. Hanjaza turarika hinda ngo ndinjire arinjira se arinjira. Uyu mwana si uwanyura. Ni uwacu. Ngamubaze mubaze. Isonga amaze igihe kingana iki atabanosha? Amaze amezi 5. Mu kanya aje mu kanya nyine ubwo ubona ahise aza kukureba. Aje turatiranga 1000 ngo tujye guhaha. 1000 kiracyagura. Wari waragiye mu rupagasosa wa mugabo? Njyewe naragiye. Urumva? Urabona rero abantu b'abagabo barabizi ibyacu. Ndagenda nyine nigiriye mu rupagaso biranga. None nigarukiye iwanjye none umugore yamfunganye umutwe ko nagashaka ko ninjira. Inzara yanjye ari njye wayubatse. Ibyo bintu birumvikana. Yatubwiye ngo ngo njyaho nabaga nge wantu ngo nabyukiraga kuri za breakfast ngo za byeri impfunduzi. None aje twebwe twiburiye n'amazi ngo reka dese nkanyi tujye kunywa umutobyo. Umutobyo wamara iki? None ngo ni ukubera iki se mudashaka ko yinjira? Kugira ngo yinjiremo nanza amafaranga 5000. Ngo amafaranga angahe? Ni angahe wumvise anga 5000? 5000? Uza ayo mafaranga 5000 ushaka? 5000? Mbega inyama zirimo 5000. Nta kindi mupfa se? Ntacyo ni ibyo ngibyo byonyine. Gusa ariko bwo nawe gabanya basi wenda sajyana nabemereye 1000. Wenda basi mpite nongeraho nk'100 wenda uguremo umutobyo wa kabiri. Mugabo wumvaga icyo 1000 cyahaha iki? Kuri iki gihe uracyumva ko shamumbwire muyobo 1000 cyatunga umuryango kweli? 1000 harimo inyanya, inusu y'ubugari n'amavuta. Ibyo bintu wabihaha hehe hano? Rega nje utumye mu mwana by'abanyacyaro. Uyu mwana ujya guhahara? Njya ese yampaye. Yego se. Wenda usibye kuko nyina aba yamushizemo politike. Politike y'ibiki? Uko iyo ubasha umuntu akuba uzase. Shaka amafaranga n'ubundi umugabo aba atunze urugo. Ni utunga urugo. Niwe ibintu byo guhaha biba bireba niho. Ubu niba wapfa agashezana amafaranga. Kugira ngo yinjiremo hano. Wababwiye basi wenda bakareka nkinjira nkazayabaha n'ejo. Urinjiramo se ugiye. Turabwirirwa tunabura. Bazo turatira ngo wahaza bibwiraga ndetse niho wirose. Urabizi? Amafaranga 5000. Muyobo. Urabizi n'ikindi? Nungutse agatekerezo. Nguriza ayo mafaranga 5000. Ejo nzayaguha nyabahe bahahe. Jesus is Lord.